Murabona uno mumama, uno mugore uko mumubona, maze kubona, maze gusoma nyine story yiwe. Man, mu buzima kuva nabaho nakitwa njyewe, ni ubwa mbere mbonye story intangaje, ibabaje, ikandiza, ariko nanone irimo isomo rikomeye mu buzima. Nimba hari ubuzima urimo, hari ibintu byinshi uri gucamo, ukaba wumva yuko Imana itakubona, cyangwa ukaba wumva ko ubuzima bwawe bugiye kurangira, ndagira ngo wumve story ngiye kukubwira y'uyu muntu. Wenda ku bantu batayizi, nimba uyizi ufite uko ubyumva, ariko uyu mumama afite imyaka 27, sorry, afite imyaka 27, yahuye n'ikintu gikomeye mu buzima bwiwe cyahinduye ubuzima bwiwe bwose, bwose burahinduka. Ariko ikirushijeho ni uko uyu muntu yari agiye kubura ubuzima bwiwe, yari ageze hahandi umwana w'umuntu aramutse akubonye avuga ati: "Ibi bintu byarangiye." Ariko Imana, ntabwo nzi, Imana ni big deal, ni Imana nyine irarenze, nta nubwo ari mugenzi wacu. Yahuye ya story, reka nyibabwire vuba vuba. Yari afite fête n'abashuti biwe iwe, hanyuma umwe mu bashuti biwe aramutahana nyine. Uyu mumama atahana umushuti wiwe mu rugo. Agarutse iwe, asanga hari umuntu waparitse iwe nyine muri parking yiwe. Noneho mu gihe nyine akireba ukuntu yaparika ahandi hantu, ahita abona umuntu araje, amutunga icyuma, aramubwira: "Egerayo, ujya ku yindi ntebe cyangwa nkwice." Urumva nk'umuntu ugize ubwoba, ibyo bintu bikubayeho, we yegeye ku ruhande, ariko uwo muntu ajya mu modoka, aramutwara, amutwara nyine ngo ahantu kure mu bishyamba. Ariko bari kugenda mu nzira, bahura n'umushuti w'uwo mugabo. Uwo mugabo nyine amucaho, afata uwo mushuti we, baragenda nyine, barakomezanya. Ubwo urumva bari abantu batatu mu modoka. Baragenda, baragenda, ngo bagenda nyine ahantu kure mu bishyamba, bamufata ku ngufu. Urumva barangije kumufata ku ngufu, baramutemagura. Kumutemagura, ariko apana kumutema rimwe, bamuteye ibyuma mu nda inshuro 36, niko abaganga bakoze nyine, bakoze, baramurebye nyine, bakora bitewe n'ubuganga bwabo n'uko babibona, bavuze ko bamuteye ibyuma mu nda inshuro 36, bamutema ijosi, bamutemye mu ijosi, bamuteye ibyuma inshuro 16 ku ijosi. Ijosi ngo riranagana. Nabonye ifoto, my goodness, ijosi ryaranaganye. Hanyuma abo bantu ubwa mbere bamara kumutera mu nda baragiye, ariko bakigenda babona akaguru kiwe kari nyine gutitira, babona ko atapfuye, baragaruka, barongera nyine tena, aribwo bamutemaga ku ijosi inshuro 16, bamuteye icyuma inshuro 16 mu ijosi. Can you imagine that? Uwo baragenda nyine, avuga ati: "Yapfuye, byarangiye." Nawe urabyumva, izo nshuro zose, umuntu wapfuye icyo gihe batemaguye izo nshuro zose, urumva ko byarangiye. Hanyuma we, kuko impamvu bamaze kumufata ku ngufu bakamutema gutyo ngo bamwice, ni uko yari yamaze ngo kumenya amazina yabo, bo batagira ngo nyine azajye kubatanga, urumva. Hanyuma baragenda, bamaze kugenda, uwo muntu nyine ngo nawe ntazi uko byagenze, arakururuka, ariko umutwe we wari uri kuregera, harya babyita umutwe warareretaga, arifata nyine umutwe, arikurura, agenda aryama ahantu, yumva nyine ngo imodoka, abona urumuri rw'imodoka, arikurura, agenda ahantu, bakagera ahantu nyine umuntu wari uri guca w'umuhungu ngo niwe wamubonye, aramuterura, ko uwo muntu yari umuveterineri, aramufata nyine, amukorera ubuvuzi bw'ibanze bwa mbere, kuko urumva umuntu w'umuveterineri hari utuntu dukeya aba aziho nyine tw'ubuganga. Arangije ahamagara ubufasha, baramutwara, baramufasha nyine, bamujyana kwa muganga, baramuvura, arakira. Dore uko ameze, arashaje, byabaye afite imyaka 27. Abo bagabo nyine baza kubabona, barabafunga imyaka 28, babavanyemo umwaka ushize, bamaze nyine, babagiriye impuhwe, ngo babagiriye impuhwe, barabafungura. Ariko iyi story irababaje, iteye ubwoba, ariko nanone itwereka yuko Imana, nimba uri umuntu ugihakana Imana, si ubu ngubu, iyi ko atari filime, ko ari ibintu byabayeho. Ubu ubwo koko wumva ko uwo muntu, ni gute wasobanura ko umuntu bamutera ibyuma inshuro 36, amarago agasohoka, ijosi rikaregeta, ukarifata, ukaba ugihakana Imana, uwo muntu akaba yarasurvivinze, akaba abayeho, akaba yarashatse, akagira famille, wahakana gute Imana? Mbwire umuntu ugihakana Imana ukumva. Rero nimba hari ubuzima ubayemo, hakaba ari ikintu kindi ubayemo, ukumva ibintu byaranze, iyi story ujye uyihora uyibuka, uvuga ati: "Uriya ubwo Imana yamukijije, ubwo yaciye muri buriya buzima, ibyo bintu akabicamo kandi akaba akiriho, Imana nanjye yamfasha." Murakoze, nagira ngo mbasangize iyo nkuru.